Mu gukomeza kwiyubaka kw'abakunzi ba Rayon Sports bafashe ikipe yabo bihebeye Rayon Sports, ikipe yavukiye i Nyanza, Dream Unity Fan Club yateye indi ntambwe yo gushyigikira ikipe ya Rayon Sports. Fan Club ya Dream Unity iri mu zifana Rayon Sports ikomeje gutera intambwe zinyuranye ziganisha gukomeza kurushaho gushyigikira ikipe yabo. Kuri ubu bamaze kwiyemeza gutera inkunga ya Rayon Sports y'amafaranga asaga miliyoni 1 n'igice mu rwego rwo kugira ngo ikomeze imyiteguro ya shampiyona izatangira tariki ya 1 Gicurasi 2021 mu nama iheruka guhuza ubuyobozi bwa Rayon Sports na Zand Fan Clubs. Nziza Ivan Kayumba, Vice President wa Dream Unity, yabamenyesheje ko bafite gahunda yo gufasha ikipe mu myiteguro, bityo ko abanyamuryango babo bamaze gukusanya agera kuri miliyoni 1,200,000 mu gushyigikira imyiteguro y'iyi kipe. Yanabamenyesheje ko ari amafaranga ariyo yongera mu buryo bazashyikiriza iyi kipe asaga amafaranga miliyoni 1 n'igice. Ubu iyi kipe ikaba ikomeje kugenda ikora uko ishoboye ngo nayo yiyubake. Ati igitego cyacu kirakomeye nk'abafana. Ati nyuma y'uko shampiyona izasubukurwa nta bafana binjira kuri stade, abagize Dream Unity baniyemeje ko buri mukino wose wa Rayon Sports izajya ikina bazajya bakusanya amafaranga bari kuzajya bakoresha binjira muri stade iyo biba mu bihe bisanzwe, bakayakusanya bakayashyikiriza ikipe ya Rayon Sports. Dr Claudine Karel uyobora Dream Unity yabwiye H. Innocent ko n'ubundi mu mukino wa mbere Rayon Sports yari yakinnyemo na Rutsiro FC mbere y'uko shampiyona ihagarara bari bakusanyije asaga 100,000. Dr Karel ati kuri uriya mukino twari twakusanyije 117,000. N'ubu abanyamuryango bafite ubwo bushake kuko tutazabasha guherekeza ikipe yacu, twabonye ko ari bwo buryo bwiza bwo gutera ingabo mu bitugu abasore bacu bakumva ko tubari inyuma, kikaba aricyo gitego cyacu. Umusanzu ushobora kugera kuri miliyoni ku kwezi. Muri Mutarama 2021 nibwo Dream Unity yinjiye muri za Fan Club z'indashyikirwa zifana Rayon Sports zitanga umusanzu mwinshi buri kwezi kuko bazajya batanga 700,000 ku kwezi. Uheruka bawutanze tariki ya 6 Mata 2021. Ni umusanzu biyemeje ko ugomba kugera kuri miliyoni ku kwezi mu mezi 6 ari imbere. Karera ati mpora nshimira abanyamuryango bacu uburyo bahora bafite umuhate wo kuba inyuma y'ikipe yabo kuko babishoboye kose. Ubu mu mezi 6 ari imbere biyemeje ko nibura umusanzu dutanga uzaba ugeze kuri miliyoni 1 y'amafaranga y'u Rwanda. Ikipe twihebeye ari nayo mpamvu dukora ibishoboka byose ngo aho idukeneye tubone. Dream Unity yashinzwe tariki ya 10 Nyakanga 2020. Uretse umusanzu wa buri kwezi batanga, tariki ya 21 Nzeri 2020 batanze agera kuri miliyoni 1 y'amafaranga y'u Rwanda kugira ngo uruhare rwo kwishyura umwenda wa Rayon Sports yari ibereyemo Ivan Jack Minayet wahoze ayitoza muri Nzeri 2020 muri gahunda yo kugura abakinnyi bashya. Aho Fan Clubs za Rayon Sports zari zishyize hamwe, Dream Unity yari yatanze nabwo 300,000 muri gahunda y'ubururu bwacu. Nabwo Dream Unity yari yatanze asaga 300,000 tariki ya 1 Mutarama 2021 mu rwego rwo gufasha abakinnyi n'abanyamuryango ba Rayon Sports kwishimira umwaka mushya wa 2021. Abagize Fan Club ya Dream Unity bahaye ubunani abakinnyi 5 bakomoka mu mahanga bakinira ikipe ya Rayon Sports. Rayon Sports kandi kugeza ubu ngubu ikaba ikomeje umwiherero, aho bivugwa ko iyi kipe gahunda ari imwe ari uko iyi kipe igomba kwegukana igikombe cya shampiyona. Ni nyuma y'uko bigaragaye ko abakunzi b'iyi kipe banyotewe no kongera kuzamura igikombe, aho kugeza ubu ngubu buri mufana wese wa Rayon Sports aho muhuriye akubwira ko uko byagenda kose iyi ari ikipe y'ibikombe kandi ko bagomba kucyegukana uko byagenda kose. Rayon Sports kandi abakinnyi yari itegereje muri Sekamana Maxime watangiye imyitozo kugeza ubu ngubu nawe arimo gufatanya na bagenzi be. Hakaza umunyezamu Kwizera Olivier wari umaze iminsi bivugwa ko ari mu biganiro n'ikipe y'ingabo z'igihugu, ariko kugeza uyu munsi akaba ibiganiro bisa nk'ibyacogoye, ahubwo akaba arimo gufatanya na bagenzi be. Aho mu kiganiro gishize yatubwiye ko we icyo arajwe inshinga ari ugufasha Rayon Sports mu ntego zayo zo gukomeza kubaka ikipe ikomeye kandi igomba kugera ku ntego zabo biyemeje zo gutwara igikombe. Muri iki gitondo Rayon Sports yakomeje umwiherero, ihera ijisho abakinnyi ba Rayon Sports bari mu myitozo. Rayon Sports kandi mu makipe 16 azitabira shampiyona y'uyu mwaka ikomeje gukora imyitozo ndetse ngo
intumbero y'igikombe nk'uko Guy Bokassa yabisabye abakinnyi ndetse n'ubuyobozi. Rayon Sport yatangiye imyitozo tariki ya 12 Mata 2021, bivuze ko imaze icyumweru cyose ikora imyitozo. Umutoza Guy Bokassa akaba yaratangiye aho imyitozo abakinnyi ibongerera imbaraga nyuma yaho bari bamaze igihe badakina kubera isubikwa rya shampiyona. Abakinnyi bose bari mu mwiherero ndetse na Kwizera Olivier utari waratangiranye na bagenzi be yamaze kubageramo. Rayon Sport mu matsinda ya shampiyona iri kumwe na Kiyovu Sport. Kiyovu Sport iyi ngiyi nayo yaguze abakinnyi benshi bakinaga mu ikipe ya Rayon Sport, harimo kapiteni wayo Kimenyi Yves wavuye muri ikipe ya Rayon Sport, hakazamo uwari kapiteni akamaramo n'igihe kinini imyaka igera ku 8, aho yari asigaye yitwa ko ari umwana w'ikipe, Irambona Eric Gisa akaba ari na kapiteni wungirije muri Kiyovu Sport ukina ku ruhande rw'ibumoso. Kandi Kiyovu Sport yagiye yiyubaka mu buryo butandukanye, aho yaguze Gasongo ari kapiteni w'ikipe ya Police FC, ikaza kugura abakinnyi batandukanye barimo rutahizamu watsinze ibitego byinshi mu mwaka ushize wa 2018 2019, Babwa Samson Omaviliyari wakiniraga ikipe ya Sunrise yo mu karere ka Nyagatare. Uyu mugabo ushakanye n'umunyarwanda uvuga ko icyo akenera ari ubwenegihugu agafasha ikipe y'igihugu Amavubi, nawe ari muri ikipe yo ikinira ku Mumena, aho abakinnyi bose bamaze kuhagera. Igitegerejwe ari umutoza mukuru Olivier Karekezi wari werekeje muri Suède, nyuma y'uko amakuru yatugeragaho yavugaga ko uyu mugabo Olivier Karekezi umwana we yari yagize ikibazo cy'uburwayi, biba ngombwa ko yerekeza mu gihugu cya Suède mu kureba uko umwana we ameze. Ariko amakuru yandi yari ahari nuko byavugaga ko Mvukiye Juvenal nawe wari uri mu bihugu by'i Burayi, aho yaciye mu Buholandi agiye kuvugana n'abaterankunga. Ariko abaterankunga abo twabonye ni abambika ikipe ya Kiyovu Sport, n'ubundi ikipe ya Kiyovu Sport itajya yambara nabi. Muri iri tsinda Rayon Sport mu matsinda, mu itsinda iri kumwe na Gasogi United. Gasogi United murabyibuka ko iyi kipe yababajwe na Rayon Sport, aho yayikuragamo umutoza Guy Bokassa n'umwungiriza we Guy Bakira, kugeza ubu ngubu berekeje mu kipe ya Rayon Sport. Ariko bidatinze umuyobozi wa Gasogi United nawe yaje gukuramo ikipe ya Rayon Sport Kasambong Andre n'umwungiriza we Kirasa Alain, ariko bitaje gutinda kutumvikana hagati ya Kasa na KNC, biza kurangira batandukanye na Kasambong Andre werekeje mu gihugu cya Kenya mu ikipe ya Bandari, ubu ariho aherereye, aho uyu mutoza Kasambong Andre mu mezi angahe ashize ariwe wari urimo guhabwa ibikombe by'uwitwaye neza muri shampiyona nk'umutoza mukuru. Kugeza ubu ngubu Gasogi United ivuga ko yagira inama umutoza Guy Bokassa kuba yakisesa amasezerano adasibe mu ikipe ya Rayon Sport, nyuma y'uko Gasogi ikubita agatoki ku kandi ivuga ko yo na Rayon Sport umunsi bahuye umuriro uzaka. Gasogi ivuga ko Rayon Sport itazigera itsinda uko byagenda kose, hakaza ikipe ya Rutsiro. Ikipe ya Rutsiro ya Justin kugeza ubu ngubu irimo kwiyubaka mu buryo butandukanye. Iyi kipe ya Justin yamaze kugura Ndarusanze Jean Claude Lambalamba, abenshi muramwibuka aho ari mu ikipe ya AS Kigali, akaza no kuba umukinnyi watsinze ibitego byinshi. Ariko ubwo iyi kipe yasaga kubona umutoza mushya we Masudi Rambona Eric, byaje kurangira uyu muhungu baturuka mu gihugu kimwe cy'u Burundi bitagenze neza, biza kurangira yisubiriye iwabo mu Burundi, aho yahise ajya muri Rukinzo FC nayo ataje gutindamo. Ubu akaba ari muri Rutsiro, aho Justin yamuzanye kugira ngo amusinyishe muri iri gura ry'igurishwa mu gihe cy'ibyumweru 2 igihe shampiyona izaba igiye gutangira. Ikipe ya Rayon Sport abakinnyi na Kanyamuneza ni Bukozi, aho Victor Oleg uyu munya Cote d'Ivoire ukina ikipe ya Rayon Sport ku ntizanyo ya TP Mazembe Englebert avuga ko we na bagenzi be icyizere gihari kandi ko bagomba kuzagaragaza ingufu zabo. Umutoza Guy Bokassa avuga ko buri mu kigo wa Rayon Sport azi icyo abafana bakeneye, ko abafana bakeneye intsinzi.